neza kuri mwese bakurikiye televiziyo Rwanda twizere ko muri rusumo mukomeje kumererwa neza n'umwanya w'amakuru mu rurimi rw'ikinyarwanda ni mu buryo burambuye nge ndi Gloria Mukamabano reka tubabwire ko kuri uyu wa kane perezida wa Repubulika Paul Kagame akaba na chairman w'umuryango RPF Inkotanyi yakiriye itsinda ry'abayobozi bo mu ishyaka rya gikominisitiri riyoboye mu Bushinwa rizwi nka CPC bagirana rero ibiganiro bigamije gushimangira umubano n'ubufatanye ku mpande zombi n'itsinda riyobowe n'umuyobozi wa diplomasi muri rishyaka ambassadeur Liu Jianchao uyu ni umunsi wa kabiri w'uruzinduko rwabo mu Rwanda ku munsi w'ejo ambassadeur Liu yari yagiranye ibiganiro n'umunyamabanga mukuru w'umuryango FPR Inkotanyi ambassadeur Gasama Gerard Lars ibiganiro byabereye ku cyicaro gikuru cy'umuryango irusororo mu karere ka Gasabo hanasinywe kandi amasezerano y'ubutwererane agamije gushimangira ubufatanye n'umubano mwiza hagati y'impande zombi umuryango RPF Inkotanyi n'iri shyaka rya gikominisite riyoboye Ubushinwa na amasezerano yitezweho gufasha impande zombi gusangira ubumenyi n'ubunararibonye mu birebana n'imiyoborere by'umwihariko kubaka no gushinga ishuri ry'umuryango FPR Inkotanyi ryigisha imiyoborere azatuma kandi habaho ibiganiro bihoraho hagati y'impande zombi ku birebana n'ibibazo byo mu karere ndetse no ku isi muri rusange mu nyungu z'ibihugu byombi u Rwanda n'Ubushinwa bisanganywe umubano uhagaze neza mu bya diplomasi ubucuruzi n'ishoramari ikoranabuhanga ibikorwa remezo ndetse no mu zindi nzego zitandukanye Muyandi makuru ajyanye n'ubutebera urwego rwasigariyeho urukiko mpanabyaha rwashyiriweho urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rurizeza abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi Inyange mu karere ka Ngororero ko ruzakomeza gutanga umusanzu mu gufata abakekwaho icyaha cya Jenoside bakihishe hirya no hino ku isi kuri wa kane umushinjacyaha mukuru w'uru rwego rwasimbuye TPIR yasuye urwibutso rwa Nyange akaba kandi yanaganiriye n'itsinda ririmo abayobozi n'abakozi mu nzego z'ubutabera Serge Brametz avuga ko ikibabaje mu miterere y'umurimo wabo ari uko urwego rw'ubushinjacyaha bukora ari uko ibyaha byamaze gukorwa kubera ko umuryango uba wananiwe gukumira gusa ngo bakomeje gukora ibishoboka ngo barukotse bahabwe ubutabera zimwe mu mbogamizi ziri mu guta muri yombi abakekaho Jenoside nuko baba barashyizeho amayeri yo kwihisha guhindura amazina kwimuka bya hato na hato rimwe na rimwe n'amasura yabo agahindurwa ikindi yizeza nuko inzego zirimo gukorana ngo harebwe uko Kayishema Fulgence uherutse gufatirwa muri Afrika y'Epfo yazanwa mu Rwanda Mu makuru agaruka ku mibereho myiza y'abaturage abaturage bo mu kibaya cya Bugarama ho ni mu karere ka Rusizi bo ntibazi ngo aho byapfiriye ngo ubu babe badafite amazi meza ku buryo buhoraho mu gihe umuyoboro uyahazana umaze igihe kirenga umwaka uwuzuye ndetse ngo wasake ikanashimangira ko mu bigega byaho arimo mu gihe abaturage rero bakeka ko wasake yanze kuyarekurira mu bitembo bishaje byo mu myaka ya za 80 wasake iyo ivuga ko itarizi iki kibazo Theogene twibanire Mu Bugarama ikibazo cy'amazi kiragaragarira ku batonzi mirongo baje kuyashakira ku mavomo rusange abandi bari mu nzira n'abajerekani bajya kuyashakisha Ikibazo cy'amazi nyine dukunze kubura amazi cyane nk'ubu rero hari ahirya nta amazi ahari ntabwo rero tuzi impamvu hari aho aya mazi uyasanga ariko make cyane ahubwo muje wagira ngo ni Imana ibakoreyemo muje ari aya ngayaje nuko aje nyine ututuma uri kubona dukeye Abaturage nabo mu mudugudu w'ikitegererezo wa Kibangira mu kagari ka Ryankana ijerekani zibarirwa muri mirongo ziratondetse twasanze abagore n'abana bahamaze amasaha nibura abiri bategereje kuvoma uvomesha ntiyarahari kubera impamvu zitamuturutseho aho aziye igisa n'umuvundo kiravutse birasa naho hari buvome uwaje yariye Ikibazo cyo muri uyu mudugudu kirihariye ingo zizaga 400 zose zihatuye zirasaranganya irivomo rimwe rukumbi kandi nabwo amazi akaza rimwe na rimwe ni ikibazo gikomereye cyane abaturage Wicaye nyine gutya nibwira turataha tanga tujye mu rubyiro nyine nibiba ngombwa ubu nta nase nkande dufite nibura tujye kuvoma kabo nyine bakize bafite ku mati ya henzi hari igihe nyine akama nabwo tukamara iminsi tutabona amazi ariko ku mpamvu zo gukama ibivomo rifite amatiyo atatu ariko yose ntibayafungurira rimwe kuko amazi ari make cyane cyangwa iyo dufunguye hamwe n'ahandi hazi tuzi duke cyane n'ubundi tukabona papa kuri kafuka kuri shirwe rimwe riyaza na vuba kuri kubashira kwa kontrola
ubu imigezi ya Rusizi na Rubyiro niyo abanyabugarama benshi bari kwitabaza mu mirimo myinshi ikenera amazi. Hari igihe twirirwa umunsi wose kejo twiriwe nta amazi dufite, ubwo twaje buse Rubyiro tukoherezayo abantu. Urumva rero nta mwana wagera muri Rubyiro ngo abure kuza toze, kumva ko ari byo n'indwara. Aba barataka kwicwa n'umwuma ndetse bafite ubwoba bw'indwara zishobora guturuka ku ikoreshwa ry'amazi mabi, mu gihe nyamara umuyoboro w'amazi wa Mwoya uturuka mu Murenge wa Butare umaze igihe kingana n'umwaka wuzuye, ndetse WASAC yacunga igahamya ko mu bigega arimo. Abaturage bo barakeka ko WASAC yaba yaranze kurekurira aya mazi mu miyoboro, bavuga ko ishaje yubatswe mu myaka za 80 ndetse ngo rimwe bigeze kuyarekura araturika. Hari imiyoboro yo muri za 80 hafi na kabiri bakimara gukora umuyoboro mugari, iyo miyoboro ya kera na niyo bahise bakonekta barahuza nyine noneho bohereza mu amazi. Bayohereje muri niba byarahuye nuko imiyoboro ari ya kera ari ishaje ihera kugira ikibazo iratangirira turika. Mu guturika kwayo rero bahise basa nk'abantu bakupya amazi barahagarika. Ngamije Alexandre uhagarariye WASAC mu karere ka Rusizi avuga ko aho aya mazi atari bishoboka ko ari ahacungwaga n'indi sosiyete yitwa PACAM kuri ubu yahagaze, icyakora ngo hari ikigiye gukorwa. Nibyo nakubwiye ko ubu ngubu ntabyo narinze. Ubwo ku bufatanye na karere ndibuze kuvugana nabo turebe icyakorwa nyuma y'uko duhawe amakuru. Naho ibyo mudugudu wa Kibangira bisa naho bafite ikibazo cyihariye nabyo abisubiza atya. Uwo mudugudu nakeka wari hubakwa ruriya ruganda kandi rutarahagera. Ubwo rero habonetse impamvu ishobora gutuma hari cyakwiyongera ku byari biteganijwe cyakozwe, nyumva twazarebera hamwe n'abagenerwa bikorwa tukareba icyakorwa. Ubwo mu byakorwa harimo iki? Harimo kubagezaho amazi nta kindi. Kugeza ubu Murenge wa Bugarama ufite ikibazo cy'ubwiyongere bukabije bw'abaturage butajyanye n'ibikorwa remezo bihari, yaba amazi ndetse n'amashanyarazi. Ibaza umurenge ugizwe n'utugari dutatu gusa, ariko ukaba urimo ibihumbi bisaga 45 by'abaturage bakubye hafi inshuro ebyiri uwa Kamembe w'umutima w'umujyi wa Rusizi. Theogene Twibanire mu Bugarama. Katugaruke i Kigali tujye mu bijyanye n'imurikagurisha mpuzamahanga ryatangiye igikondo ryatangiye ku munsi w'ejo. Rero abaryitabiriye b'abanyarwanda bavuga yuko biteguye neza kugaragaza u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga, ariko kandi bakerekana n'ubudasa bw'ibikorerwa mu Rwanda. Muri aka kanya mugenzi wacu John Patrick wiriweyo ukurikira hirya no hino uburyo abitabiriye iri murikagurisha ibyo baje kumurika, ariko kandi uranatubwira nuko byifashe muri aka kanya bimeze bite muri rusange. Urakoze cyane Gloria. Nkuko warubivuze muri aya masaha turahari kuva kare twari duhari. Rero muri aka kanya nuko ubu ngubu ibintu bitangiye gushyuha, abaryitabira ubu nabo barimo baragenda biyongera kubera ko mu masaha yo mu gitondo ku manywa abantu bari bakiri bake, kubera ko iri murikagurisha mpuzamahanga rya 26 ryatangiye ku munsi w'ejo. Uyu munsi urebye mu masaha mu gitondo nibwo abantu barimo bazana ibicuruzwa byabo bagira ngo babimurike. Rero muri aya masaha urabona ko noneho ibintu bimaze kujya ku murongo mu mastandi yose, abacuruza cyangwa se abamurika ibyo bakora bamaze kubigezamo, yaba abanyamarwanda ndetse n'abanyamahanga. Uyu mwaka abitabiriye murikagurisha bashaka kumurika ibyabo barasaga 900, bari hagati ya 950 n'igihumbi. Kandi ikigaragara nuko hariho n'abanyuma batari bagera hanga gusa abamaze kwagira tujya ngo tugane nabo batubwire warunavuze uti uyu mugoroba byo bimeze bite. Abantu urujya n'uruza barimo baragenda bitabira iri murikagurisha biyongera, ariko none tujya ngo tugane n'abatangiye kugera hangaha batangiye no kumurika ibyabo. Mwigire hino tuganire gatoya. Mwamaze gushyira ibintu ku murongo, iri ntabwo ari murikagurisha rya mbere mwitabiriye. Sayona ndabona wambaye umupira wanditse Sayona. Ubu ngubu murabona bimeze bite mugereranije n'uko ubusanzwe imurikagurisha musanze muryitabira? Ngereranyije n'ukuntu imurikagurishwa risanzwe tugitabira, iri ngiri ndabona rizaba rishyushye. Naboneraho n'umwanya wo kwifuriza ikaze abanyarwanda bose muri iri soko rya Sayona. Karibu banyarwanda, muze mutugurire murebe ibishyashya twabazaniye. Nk'uko bisanzwe buri mwaka tubazanira ibishyashya tukabashyira ibicuruzwa kuri promosiyo kugira ngo na buri wese abashe kwigurira ahahe. Murakoze.
hanyuma turagira ngo natubwire ku bijyanye n'uburyo ibikorerwa hano mu Rwanda bihagaze ku ruhando mpuzamahanga, kuko hano haba hari abaturutse mu bihugu bitandukanye barimo bamurika ibyabo n'abanyarwanda bamurika cyane cyane nabo ibikorerwa hano mu Rwanda. Mubona bihagaze bite, bihangana bite ku bijyanye n'uruhando mpuzamahanga cyane cyane ababa babivanye hanze ariko bigahurira ku isoko n'ibikorerwa hano mu Rwanda? Icya mbere navuga ngo ibicuruzwa byacu bifite ibiciro byiza ugereranyije nabo bandi baba baturuka impande n'impande cyangwa se n'abandi bakorera mu Rwanda. Ibicuruzwa byacu ntabwo bihenze, navuga ngo ni ibicuruzwa biri ku biciro bibereye buri wese, buri munyarwanda wese ashobora kuhagera akigurira. Ntekereza ngo nicyo ngicyo, iyo niyo navuga ngo niyo intwaro ya mbere yenda dukoresha kugira ngo duhangane nabo ngabo. Murakoze. Iri murikagurisha ribasigira iki nk'abacuruzi bo mu Rwanda kuko ni murikagurisha mpuzamahanga? Iri murikagurishwa ikintu cya mbere ritumarira, rituma iyi brand yacu ya Sayona irushaho kwamamara mu Banyarwanda, cyane cyane yuko imaze gusa umwaka umwe, ariko nkurikije ukuntu abantu barimo barayitabira biragaragara ko biri ku kigero gishimishije. Mu mwaka umwe gusa tumaze dukora, ndumva turizera neza yuko tuzarushaho kwamamara no kurushaho kubazanira ibindi bicuruzwa byiza birushije uko natwe tuzarushaho kugenda dutera imbere, ni nako natwe tuzarushaho kuzana ibicuruzwa byinshi kandi byatuma Abanyarwanda barushaho kwiteza imbere. Murakoze. Murakoze. Murakoze nawe. Ngira ngo Gloria urimo urumva uburyo abitabiriye murikagurisha barimo kuryishimira muri rusange. Ubu abantu ni urujya n'uruza, umuziki uri ku rwego rwo hejuru, hari aho abantu bagomba kwidagadurira, abana ubu ngubu barimo baritabira iri murikagurisha, dore ko iri murikagurisha rinabaye mu gihe cy'ibiruhuko. Muri rusange rero birimo biragenda neza, ngira ngo uko dukomeza kugenda tureba ibishya birimo kwitabira, birimo kujya aha ngaha muri iri murikagurisha cyangwa se barimo kumurika, natwe tuzagenda tubibagezaho. Reka nkushimire Kwizera John Patrick. Mu yandi makuru, hari abanyamuryango ba koperative y'aborozi b'amafi bo mu mirenge ya Nyagatare, Rukomo na Mimuri mu karere ka Nyagatare batangiye gufata amarebe yari asanzwe abangamira ubworozi bw'amafi bakayabyazamo ifumbire. Aborozi bifuza ko bafashwa kubona amahugurwa yo kurushaho kunoza icyo gikorwa batangiye. Reka tubibaze ari natwe Josue. Ibimera byitwa amarebe ubundi byimeza hejuru y'amazi cyane cyane adatemba, ubusanzwe akabazweho kuba ari imbogamizi ku bakoresha ayo mazi, kuko iyo yageze muri ayo mazi agenda yanyunyuza buhoro buhoro ari nako aranda hejuru yayo, bikazageza igihe ayo mazi ashobora no gukama iyo nta gikozwe ngo ayo marebe avanwemo. Nshimiyimana Emmanuel ni perezida wa koperative y'aborozi b'amafi no kurengera ibidukikije ya Cyabayaga. Ikaba isanzwe yororera amafi mu kiyaga gihangano cya Cyabayaga cyakundaga kwibasirwa n'ayo marebe. Arasobanura ukuntu bagize igitekerezo cyo gufata ayo marebe bakayabyazamo ifumbire aho gukomeza kuyabona nk'imbogamizi. Muri aya mezi atanu ashize twatangiye gukora ifumbire iva mu marebe. Twaribajije ibi bintu ko bitwara amafaranga menshi bikaba ari byinshi nta kindi kintu byabyazwa. Dufata ubwa mbere turayegeranya ngo turebe, tuyegeranyije tubona yabyaye ifumbire tuyafumbije, tubona imyaka yameze neza. Ni uko nguko twabivumbuye. Ngo hashize amezi atanu batangiye iyo gahunda, kandi iyo fumbire batangiye gukora hari abahinzi batangiye kuyikoresha. Mu buhamya bwabo bavuga ko babona ibafasha kongera umusaruro. Iyi fumbire rwose yabaye ifumbire nziza, nayifumbije birere inuza urutoki biragenda birerurera, mbese nta kibazo rwose, yabaye ifumbire nziza cyane. Ugufata amarebe amaze kubora ukagenda ugasasiramo, none ubwo rero ukamanza aho hari urutoki ugasasiramo ya marebe, none ubwo ngubwo rero akaboreramo. Nkurikije uburyo nabonye ifumbire najya aho twari twayironze bonye uburyo yibyajeje ifumbire ubwayo, nahise nkora ubushakashatsi bwo kuyikoresha, nyikoresha mu mashu, mu mboga za dodo. Kugeza uyu munsi byaramfashije cyane, no wajyana mu murima nkamwereka aho nafumbije iyi mborera yavuye mu marebe, bitandukanye cyane n'ahitagiye. Ubu umusaruro wariyongeye ku buryo wikubye nka gatatu nkurikije uko byiyongeraga. N'ifumbire none nakoreshaga imvaruganda ubu narayigabanyije. Nubwo batangiye gukora iyo fumbire ariko abo borozi b'amafi ngo baracyakeneye amahugurwa yabafasha kunoza uburyo wabikoramo. Turifuza kugira, kubera ko ibi bintu twakoze ni ibintu twe twitekerereje, kandi ntabwo turi aba spesiyaliste mu bintu byo gukora ifumbire cyangwa by'ubuhinzi n'ubworozi, keneye amahugurwa ku buryo bwo kubinoza.
kubona amahugurwa mu buryo bwo kunoza uburyo bwo gukora ifumbire noneho ko niba twebwe tutarize ibintu byo gukora ifumbire ariko umuntu akabitekereza bigaragara ko hajemo abantu aba specialiste bagatanga amahugurwa byanoga kurutaho umuyobozi w'ishami ry'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubuhinzi n'ubworozi RAB mu karere ka Nyagatare na Gatsibo Kayumba John avuga ko biteguye gufasha abo borozi b'amafi kunoza icyo gikorwa batangiye cyo gukura ifumbire mu marebe ya rero kuba baravuze batirika ya marebe cyabyaze ikindi kintu cyatugira akamaro bakayakora n'ifumbire mbona ari ikintu cyiza cyane kubera ko amarebe iyo uyarebye aba ashishe cyane kandi ari icyatsi bivuga ngo muri yo afitemo imyunyungugu ya azote cyangwa nitrogen ishobora gufasha ibihingwa gushisha ni na koperative itwegereye cyane cyangwa tunakorera hafi yayo turakorana umunsi ku munsi rero tuzareba tubongere ubumenyi ku buryo ibyo bakora bibagirira akamaro iyi koperative y'aborozi b'amafi yitwa Cyabayaga Fishing Environment Protection Development Cooperative yatangiye ibikorwa byo kororera amafi muri iki kiyaga gihangano cya Cyabayaga mu mwaka w'2013 kuri ubu bigizwe n'abanyamuryango 73 bo mu mirenge ya Nyagatare Rukomo na Mimuri muri aka karere ka Nyagatare ibi bimera byitwa marebe ubusanzwe bikunze kumvikana nk'imbogamizi ikomeye ku mariba rusange y'aborozi cyangwa se Valley Dams kuko atuma amazi yaho agenda kama cyane cyane mu gihe cy'izuba ari natwe Josué Televiziyo y'u Rwanda mu Mu rwego rwo kwizihiza ibyagezweho n'amakoperative n'amanyamuryango bayo mu kwiteza imbere ndetse n'uruhare rwabo mu kubaka iterambere umuryango mugari w'amakoperative mu Rwanda urifatanya n'abanyamuryango b'amakoperative bose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wahari w'amakoperative uti biteye bite rero gahunda ni kuri uyu wa gatanu tariki ya 28 Nyakanga 2023 ni mu mujyi wa Kigali kuri Kigali Pele Stadium yahoze yitwa Stade Legionari Inyamirambo intego y'uyu munsi mpuzamahanga n'amakoperative afasha kwihutisha iterambere rirambye banyamuryango b'amakoperative bafatanya bikorwa namwe banyamuryango b'umuryango mugari w'amakoperative buyobozi n'inzego za leta n'izigenga ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative RCA kishimiye kubatumira mwese muri ibi birori twishimira ibyagezweho mu kwihutisha iterambere rirambye abo mutundi turere namwe ntimwasigaye inyuma kwezi kwa Kanama n'ukwezi kwahariwe kwizihiza uyu munsi mu turere twose amakoperative iterambere rirambye ubu butumwa n'ubwo ikigo cy'igihugu gishinzwe amakoperative RCA n'abafatanyabikorwa bacyo ikazi nanone hari abaturage barenga ijana bo mu murenge wa Mukura mu karere ka Rutsiro basaba ko bishyurwa amafaranga yabo n'amafaranga arenga miliyoni bambuwe na rwiyemezamirimo wabakoresheje imirimo itandukanye ubwo hubakwaga isoko rya kijyambere ryahitwa Irambura hari mu mwaka w'2007 Afrodis Muhire Nge twaranarwanye rwose uwo mugabo muganze. Ntabwo nge nago nzajya nzinduka ijoro. Nje gukora amafaranga yo kugabura abana banje. Nurangiza nguze ngo wirukanye abantu ntunabahembye. Ubusa bwaje yancika hano mu isoko n'amafaranga 38,000 bigiye kumara imyaka ingahe. N'abaturage bo kwirambura centre y'ubucuruzi ihuriweho n'imirenge ya Mukura mu karere ka Rutsiro n'umurenge wa Rugabano mu karere ka Karongi. Iyi centre yubatse mu isoko rya kijyambere ryubatswe muri 2007 ariko bamwe mu baryubatse bavuga ko kuva icyo gihe kugeza ubu rwiyemezamirimo wabakoreshaga atabishyuye amafaranga yabo bahakoreye dishyuza amafaranga y'isoko twubatse ntibatwishyure twasigaye dukora dutera ibibiti dukora n'amasuku byose nta n'amacye baduhaye byadusigiye inzara byadusigiye kuba dushonje ubu umugabo wanjye yakoraga amanywa bakora nijoro ariko nawe bagiye batatwishyuye twese umuntu twakoraga yitwaga Muganza ubwo rero ku munota wa nyuma muri finishaje yanga kuduhembara twirukana aravuga ngo abakozi bose nibagende ngo yuzane be abakozi bashyashye ubwo turarega ahantu hose tubona biranze abafundi bose simbazi ariko abayede bo barenga nka 30 twarategereje amaso yaheze mu kire twabuze amafaranga yacu dore ubumwanjye ndi umubyeyi w'abana batatu ibaze gukora nk'amazi igihe kingana gutya ntarabona amafaranga yanjye nazindukaga saa 11 umuyandi bwaba gategetswe amajerekani 12 ku munsi bakoreraga icyabiri ubwo nanjye nkagerageza kuzinduka kare nkajya gushaka ahantu nkura amazi nkayazana bino bimeze ibi ngibi nitwe twagiye tubikotera ikimeze ukagipatana kukirangiza waba utakirangije nabwo ntiwandikirwe kubera shobuja mu abayobozi bagiye baturerega
twageze nubwo uwo chef wacu ufite impapuro twakoreyeho abijyana ku murenge murenge ukajyohora uvuga ngo bazatwishyura turategereza turaheba rutonde nahawe n'inzego zibanze mu murenge wa Mukura rugaragaraho abagore abagabo abahungu n'abakobwa 104 baberewemo n'urwemeza mirimo amafaranga arenga gato miliyoni imwe barasaba ko inzego zibanze iki kibazo zakigira icyazo zikabafasha kukibonera igisubizo ngo kubera ko aho bakegereje hose ntacyo byatanze turifuza ko mwadukorera uvugize nyine bakatwishyura ngiye cyo nifuza nuko batwishyura kuko niwafata umuntu w'umama wabyukaga ijyojoro ajya kureba icy'abana bararira ntarangiza ngamagejeje kigiye kingana gucya ntarishyura mu mugara rufite igipapuro tubwira ngo cyavuye ngo kumurenge tukaje tumuhamagana 2 nanye na yatangiye umugabo wanje mwamaga ngo bigende bite nyine ngo kubera ngo ari kugusoma ngo kuri iyo listite ngo akakubona ngo kubera ngo ari kubikurikirana buri muntu akamuhamagana 2 naho wabo cyangahe 500 kugyanga mbone kuri listite uba bana barasonza umugabo aba yarafashe isukwa gahe aza gukora anga birangira amafaranga bayatwimye ugasaba tutababaye ni ahubwo nuko dukoreye ubuvugizi kuge twayabona umuyobozi w'agateganyo w'akarere ka Rutsiro Murindwa Prosperi atangaza ko bagiye kwinjira muri dosiye z'iki kibazo kugira ngo bamenye neza icyo bafasha aba baturage kibazo kimaze igihe aho rwiyemeza mirimo ndetse barenze umwe bigeze kwambura abaturage hari inyandiko nabonye zigaragaza ko abaturage bakoze n'ubuyobozi bw'umurenge bwa Zimpaye kubera ko hari ikibazo kigera ku bantu benshi kikaba kimaze imyaka myinshi icyo ngiye gukora nuko ngiye kugenda nkareba inyandiko zose zivuga kuri iki kibazo turebe imyanzuro yagiye ifatwa hanyuma twicarane n'inzego z'umutekano n'iz'ubutabera turebe niba twakongera tugatangiza ikibazo ubundi bushya ikirego tugafasha abaturage kurega cyangwa se tugatumaho ba rwiyemeza mirimo imitungo bafite inzego z'ubutabera zikabizamo abaturage bazarenganurwa saba abaturage bonyine basizwe mu gihirahiro na ba rwiyemeza mirimo babakoresheje kuko akarere kagaragaza ko muri rusange kabaruye ba rwiyemeza mirimo 6 bambuye abaturage benshi bakoresheje amafaranga arenga miliyoni 6 mu bihe bitandukanye Afrodis Muhire televiziyo y'u Rwanda kwirambura katuje inyanza aho bakorera ubucuruzi bunyuranye muri aka karere ka Nyanza bavuga ko igitaramo cy'umuganura kizwi nka Nyanza twataramye ari umwanya mwiza wo kunguka abakiriya bagasaba ko gahunda nk'izi rero zituma binjiza amafaranga menshi zakongerwa muri aka karere igitaramo Nyanza twataramye gihuzwa n'ibirori ngaruka mwaka byo kwizihiza umunsi w'umuganura Masengesho Solange ucururiza amanite mu mujyi wa Nyanza avuga ko igitaramo inyanza twataramye ari umwanya mwiza wo gukorera amafaranga kuko urujya n'uruza ruba rwiyongereye tubona abakiriya benshi abakiriya baraza abantu bakaza ari benshi baje mu rukari nyine baje muri Nyanza twataramye abari ibirori nyine tu abantu nyine abari benshi ukabona na mugoma ziri gukorwa ni nyinshi cyane ku bacuruzi bose kibigereranyije n'indi minsi usanga uwo munsi nyine abantu bose babishimye kuko abari ibirori kuba twara abagenzi nabo bavuga ko abantu benshi baba bakoraniye muri uyu mujyi wa Nyanza batuma babona abakiriya bikajyana no kwinjiza amafaranga menshi bageranije n'indi minsi Nyanza twataramye babaye kuko sinanye njyenyine na motari bose agenda moto zigura ugasanga cyo no kubona akora n'ubwo na 7 ubundi Nyanza twataramye nakora n'icumi Nyanza twataramye yabaye kuko n'abantu n'abatwara amagare na moto byose ubona moto zirajya zikanabura pe niyo Nyanza twataramye yabaye umujyi wa washyushye abagenzi baraboneka kuko hari abantu baba baturutse hirya no hino baje ariko nyine kubwo ikibazo bagahita batubwira ngo dutahe kare ngo amasaha yageze ugasanga nyine barimo baradufata ngo saa 12 zageze umuyobozi w'akarere ka Nyanza Ntazinda Erasme avuga ko iki gitaramo kiri mu cyerekezo cy'akarere ka Nyanza cyo kubizingiro ry'ubukerarugendo bushingiye ku muco n'amateka hagamijwe iterambere n'imibereho myiza y'abaturage igitaramo n'umuco nyarwanda rero Nyanza twataramye mu mwaka w'akarere ni kimwe mu bikorwa dukora cy'umwaka w'akarere kandi kijyanye n'icyerekezo twihaye abakiri nanone urwego rw'igenamigambi rirambye twihaye aho dushaka ko Nyanza iba icyerekezo cy'abakerarugendo kuko abakerarugendo bakajya bahagenda bisanzwe kandi bafite icyo baje gusura iki gitaramo Inyanza twataramye kigiye kuba ku nshuro yacyo ya 9 kizabera kuri stade ya Nyanza kugira ngo kizitabirwe n'abantu benshi ni mu gihe mbere cyaberaga mu rukari ku nshuro ebyiri za mbere cyahuzwaga n'impera z'umwaka
ariko ubu gihuzwa n'ibiroro byo kwizihiza umunsi w'umuganura uba buri wa gatanu wa mbere w'ukwezi kwa Kanama. Karisa Evariste mu karere ka Nyanza. Bateguriye dusubire isambiri zuzuye mu makuru mu buryo burambuye hamwe na ekipe yose yafashe kugeza aya makuru. Turabashimiye. Ngendi Gloria Mukamabano, Imani Barinde.